Other noble lords have pointed out the constitutional, legal, and moral problems of this bill. I add my voice to those questioning the bill's most basic contention that Rwanda is safe. Rwanda is safe, but only for people on the right side of the regime. It is not safe for others, not at all safe for its political opponents. It is not safe for the LGBT plus community. Rwanda is a well-run country in its neighborhood, but it is a dictatorship. No one can safely challenge President Kagame. No one doubts the outcome of the next presidential election on the 15th of July. After 24 years in office, he will be elected to a fourth term, this time for 5 years. Rwandan institutions depend on Paul Kagame. What happens when he goes is uncertain. A country whose institutions are only 30 years old and one man deep cannot be said to be safe for vulnerable refugees simply because it signs a treaty promising to treat those asylum seekers well. Je ne pourrais m'apesantir sur la paix et la sécurité en Afrique sans évoquer la crise sécuritaire qui sévit à l'est de mon pays. Depuis près de 30 ans, des forces négatives ainsi que des groupes terroristes étrangers sèment la mort et la désolation dans cette partie du territoire national. Cette horreur n'est toutefois pas imputable qu'aux forces négatives et terroristes, mais également à des gouvernements, notamment celui du Rwanda, dont la responsabilité dans cette tragédie a depuis de nombreuses années été établie. S'agissant de cette crise, et particulièrement de l'occupation d'une partie de la province du Nord Kivu par la coalition composée des forces de défense rwandaises, les RDF en sigle, et du groupe terroriste du M23, la position de mon gouvernement se résume en 4 points, à savoir, premièrement, mon gouvernement réitère le caractère non négociable de la souveraineté et de l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo, de même que le bien-être de ses populations. Deuxièmement, le gouvernement rappelle son droit et son devoir de prendre toutes les dispositions requises pour défendre l'intégrité territoriale et la souveraineté de notre pays et sécuriser nos populations ainsi que leurs biens. Nul n'a le droit de l'en empêcher. C'est pourquoi, en ma qualité de commandant suprême de nos forces armées, je rassure une fois de plus qu'aucun effort ne sera ménagé pour obtenir le retrait des troupes rwandaises de notre territoire, l'éradication des groupes armés et la restauration de la paix dans toutes les zones en proie à l'instabilité. Troisièmement, le gouvernement reste fermement attaché à la mise en application du plan de paix issu des processus de Nairobi et de Luanda, endossé par l'Union africaine et soutenu par les Nations unies. Ce plan demeure la seule voie valable pour un règlement pacifique du conflit qui oppose notre pays à son agresseur, la République du Rwanda. À cet égard, je tiens à souligner que la République démocratique du Congo a respecté tous ses engagements souscrits dans le cadre de ce plan. Cependant, le Rwanda a, comme dans ses habitudes, manqué aux siens en empêchant l'exécution du plan de paix de Luanda et de Nairobi. À ce jour, les forces de défense rwandaises continuent à opérer impunément et en violation du droit international sur notre sol, comme l'attestent les rapports des groupes d'experts de l'ONU sur l'insécurité à l'est de la République démocratique du Congo, ainsi que les clichés tirés des drones de la MONUSCO et des forces armées de la République démocratique du Congo, les FRDC. Enfin, quatrièmement, un règlement du conflit
par les voies diplomatiques pourrait être envisagée avec le Rwanda. Cependant, pas dans n'importe quelles conditions. En effet, aucun dialogue ne peut et ne pourra intervenir avec notre agresseur tant qu'il occupera, quelle qu'en soit l'étendue, une portion de notre territoire. Étant que cette situation perdurera, les forces armées de la République démocratique du Congo demeureront, quoi qu'il en coûte, commises à leur poursuite, et ce, jusque dans leur dernier retranchement. En d'autres termes, nous n'accepterons aucun compromis, quel qu'il soit, qui n'aurait d'autres objectifs que la sauvegarde de la souveraineté, de l'intégrité territoriale et de la stabilité de la République démocratique du Congo. Aucun compromis qui aura pour effet de porter atteinte aux droits inaliénables du peuple congolais à la vie et à la pleine jouissance de ses richesses. C'est pourquoi il est impératif aujourd'hui, par-delà le soutien considérable et la ferme condamnation de cette agression étayée par les rapports du groupe des experts des Nations Unies, que la communauté des nations passe à l'action. Je lance ainsi un appel pressant aux instances onusiennes, à l'Union africaine et aux organisations régionales pour que soient initiées des sanctions ciblées à l'encontre des responsables rwandais et ceux du mouvement terroriste du M23 qui s'adonnent à la violation de notre souveraineté. En l'absence de telles sanctions, conformément au droit international, le Rwanda et ses alliés persisteront dans leur défiance face à la stabilité internationale sans craindre des répercussions. Radio mwe mutsi wa gatatu tariki 3 nimwe z'ukwezi kwa mbere umwaka 2024 kwa twinjiye mu studio za radio mwe aho tubuze kureba uko bihagaze haba mu Rwanda bijyanye n'inkunzo ngongereza aho twabonye ko muri House of Lords bavuze bati u Rwanda ntabwo rutekanye kubera ko rumaze imyaka 30 rugendera cyangwa rwubakiye ku muntu umwe hava uvuge bati uriya mugabo amaze imyaka 24 ku butegetsi arimo arituzi n'imanda y'imyaka 5 ntabwo yihanganira bavuga abantu muri opposition ati bigaragara ko igihe cyose azagira ikibazo byose bizasenyuka kuko urwo Rwanda bibubatse imyaka 30 bwumwubakiyeho ibintu byose niwe ntawe uko kupfa ntawe ugira gute byose bitangiye abishimisha batwereka ibyerekana ko ibyo twe muri opposition twavugaga twerekana ko mu Rwanda ibintu byubakiye ku muntu umwe ko Musa azaba atagihari byose bizasenyuka kuko carnet d'adresse zose nibuzibitseho hakugira ngo zibe mu nzego zibishinzwe muri za ministere zibishinzwe umugabo byose igihugu yagiye aragifata na ekonomi yose ayishyira mu ntoki ziwe ikiba ari ikibazo b'umuntu bigaragara ko mu by'ukuri bubakiye ubutegetsi ndetse n'inzego zose bazubakira ku muntu umwe ndetse na ekonomi cyangwa ibijyanye n'umutungo w'amafaranga byose babibyubakira ku muntu umwe byose bifata mu ntoki bigaragara ko igihe cyose azaba adahari cyanze bikunze igihugu kizagwa mu kangara tete nibyo bariya bagabo buryo twabagiranya nk'abasenateri bo mu bindi bihugu muri House of Lords aho bavuze bati mutu mwe watuzaniye iyo proje yo kujyana impunzi mu Rwanda ati mu Rwanda n'abanyarwanda ubwabo ntabwo bafite umutekano abafite umutekano n'abari mu gatsiko nuko yabivuze bitangiye kugaragara ko rero n'abongereza nabo batangiye kuvuga bati arabizi bati mu Rwanda bafite umutekano n'abari mu gatsiko utari mu gatsiko n'imageragere cyangwa bakakwica nicyo yashatse kuvuga ati nta mutekano hari kuko nibihari byubakiye ku muntu umwe abafite umutekano bavuga kandi iyo tuvuze umutekano n'agara umutekano gusa usanzwe burya n'umutekano w'inda umutekano ku mafaranga umutekano ku butaka umutekano ku buhinzi umutekano kw'ibyo byose ni iki kintu kinini cyane ibyo nibyo bashaka kuvuga bati abo bose bitwa ko bafite umutekano n'abari mu gatsiko ni bangahe ni rimwe ku ijana batanu ku ijana benjoyinga ibyiza by'igihugu ibyo nibyo House of Lords yavuze iti mu Rwanda nta mutekano hari kuko n'abanyarwanda ntabo bafite abawufite n'abafite aho bahurira na gatsiko
n'icyo gikomeye cyane abavuze bati mubanze mutwere ku buryo mu Rwanda ho umutekano kuko byose bazamutse bati Kagame amaze mu myaka 24 ku butegetsi arashaka indi manda y'itanu ingoma ye imaze imyaka 30 ati kandi kigaragara cyo byubakiye ku muntu umwe namuga adahari byose bizasenyuka ati umutekano ntawe uhari arimo arabibona ko Kagame arimo kugenda Banyarwanda Banyarwandakazi ni ibintu bikomeye cyane mutagomba gutambuka mutabirebyo kubera ko ubona ko na ba bandi bari baramugize shiri shushu turabizi ubwongereza agifite ba Tony Blair ba David bariya bose ngabo yavunaga umuhe akiyongeza ubundi dir akene yose yarayibonaga akabona ko atangiye kuvuga bati Kagame yudodeho byose ekonomi ubutegetsi byose ati abafite umuteka nta mutekano uri mu Rwanda abaho ufite naba afite aho gahuriye n'agatsiko kandi ikindi mu myaka 30 yidodeho ibintu byose ku buryo igihe azaba atagihari byose bizahita bishwanyuka uwo mutekano ntawo uhari mu by'ukuri mu bantu bakurikiranye banabishyizeho ko ka video murabona ko mu by'ukuri abagabo amanyamahanga za komite europeyine zaki babandi basherishinga Paul Kagame batangiye kwemera ko ibya Paul Kagame biri mu mangetengete bikaba kagenda ku kintu tubivuga mu by'ukuri tubabwira tuti umuntu wabaye impunzi ubundi ajya muri diru z'impunzi yego bamucometse miliyoni 350 z'amapawundi ni hafi miliyoni 500 z'amanyamerika ayo ni amafaranga bamuhaye ayo Kagame yarayafashe niyo yajyanye mu ntambara muri Congo niyo mpamvu ubona rwambikanye hariya amafaranga yagiye he ko nta nzu yigize yubaka ko kandi mu bizineza ko bari basohoyemo abana muri ya One Dollar campaign y'abana barokoze jenoside babagamo bakabiruka ngo ntibazajya babakirira izo mpunzi za miliyoni hafi 500 z'amadolari y'amanyamerika iyo tuvuze miliyoni 350 z'amapound ni ukuvuga miliyoni 500 z'amanyamerika Kagame yazijyanye nizo zirimo gukora izi ntambara muri Congo kandi ari mu gihombo mpamvu ubona hariya muri House of Law nubwo bakoresha langage diplomatique batabavuga uko bari ariko twe turabizi neza ko bashaka kumenya bati uwo muntu wahemeje ko mu Rwanda hari umutekano tuzi ko umugabo ari umunyagitugu amaze imyaka 30 atihanganira opozisiyo umuvuze bahita bashyira muri gereza cyangwa bakamwica ati n'uwo mutekano muvuga abawufite n'abafite bahuriye n'agatsiko ibyo ntago ari byo bivuze byavugiwe muri House of Law bikwereka ko n'abongereza barimo bakubita batababarira berekana ko ibya Kagame byubakiwe ku muntu umwe igihe azaba adahari byose bizasenyuka banyarwanda iki ni ikintu gikomeye mugomba kureba tumanuka i Burundi naho minisitiri ushinzwe umutekano minisitiri w'ingabo akaba nawe yagize ati kandi ntabwo ari ukuvuga ko rwose ari impuha ni ibintu nabyo twaberetse muri buze kureba ni ibintu twaberetse muri buze kureba ko ibi nabyo atari ibintu byo gupfa gukinisha kubera yuko bigaragara ko rwose yemeje ko igisirikare cy'u Burundi cyarangije gushyira ku mipaka aho u Rwanda ruhurira n'u Rwanda hose barangije gushyiraho imbunda zikomeye cyane abasirikare benshi bashobotse amayinite atandukanye kugira ngo bategereze ko Paul Kagame na DF iwe bazongera gukora mistake kugira ngo guteze umutekano muke hari ariko twebwe tumaze iminsi twumva Kigali ukuntu uvuga ngo abarundi ngo bishe 400 ngo bagize gute ngo muri Congo ngo bagize gute ariko ntabwo ari icyo kibazo kiri hariya bashaka kuvuga ni uburyo barimo kubona abarundi barimo gukora preparation igisirikare cy'u Burundi kirimo gukora preparation ku boda kuva Rusizi ukagira Rusumo barimo barakora ikintu bita sentire ya sekirite aho bazamuye bya muzinga bazamuye ibibunda bikomeye bya Brenda matanki ibiki byose zino mbunda zo kurasa kure n'amayinite akomeye cyane y'abakomando aho biteguye urugamba bagomba kuzarwa mu RDF kubera ko Kagame mu by'ukuri we gahunda yo gutera u Burundi arafite ariko bakaba Burundi bavuze bati turiteguye dutegereje ko akora mistake undi tukazamuka i Kigali gahunda izaba ari Kigali baza bagiye muri visit Kigali ibyo byo barabizi ubwo bamwe mu murana bano y'amacano ya Kigali ntavuze amazina muzasanga mu bantu muzi na maradiyo nk'atanu y'agatsiko yirwa avuze ngo barundi ngo twabishe ngo twagize gute ni preparation y'abarundi barimo gukora ahubwo RDF ubwo bifite bwa mbere bukomeye uri Burundi kuko ikibazo
kino ntambara igiye kuba hagati ya RDF n'igisirikare cy'u Burundi n'igisirikare cya Congo ndetse na SADC ibizava i Burundi nibyo bikomeye cyane kurusha ibizava mu burangirazuba. Ibi byose ni ibintu murimo mureba Abarundi ba ariko Abanyarwanda uretse kuba ibifubaga ni wa mugani ni gute ushobora kumva ukumva Felix ati Kagame urihitira kandi ndagusezeranya ko nzakuvanaho nkahitira umuntu bite Valence Ndayishimiye ati we Kagame ugomba kugenda ni we kibazo mu karere none na Madame Sururu ati umuturanyi wacu Paul Kagame na DF iwe ni icyo kibazo dufite mu karere ndetse niba Felix yarakwangaga Evariste mwapfuye iki Sururu mwapfuye iki South Africa amafuzo mwapfuye iki ibyo se mwe kureka mu byukuri ikibazo cyo mu karere ni Paul Kagame na Click bakorana aho bafashe RDF nkaho ari mafia bakoreramo businesses zabo international businesses bakoreramo ariko bakoresheje abana b'abanyarwanda bakoreshwa mu kimafia cyangwa bucancuro je ntabwo matinya kubivuga aho ngaho ni ku Burundi turimo kureba uko ibintu bimeze abarundi bariteguye ntabwo ari impuha n'iki munyarukire kuri Voice of America murabisangaho abarundi babitangaje bati ibi imipaka yacu twarangije kuyishyiraho ibibunda bikomeye n'amayinite akomeye yiteguye gutangiza urugamba igihe icyo ari cyo cyose RDF na Kagame bongeye kubasomborotsa banyarwanda iyo ntambara yerekeza ikigema murayibona uyu munsi nabwo twabonye faci yongeye gusubiramo ba bindi za propaganda za Kigali bari bamaze iminsi bavuga ngo faci ngo yemeye imishyikirano ya 2023 yabisubiyemo ko faci nta mishyikirano azigiragirana n'umuntu bita Paul Kagame na RDF yiwe M23 ahubwo ntabwo ntawe nzasaba uburenganzira kujya gushaka umutekano w'abaturage banjye n'ibizanansaba ko njya gusenya wa wundi ubohereza iyo ni Kigali Abarundi bati akongera ni Kigali faca ati sinzongera kugendera kuri UN Amerika ibyo baza kumbeshya ngo duterwana ngo abaturage bazapfa ati uyu munsi nabanjye barimo gupfa ubwo intambara ni mukiri wabo nange ibyo sinkibireba nkuko nabavuga ngo aje kurinda umutekano we natwe tugomba kurinda uwacu ibyo kintu murakibona yo ntambara imanuka iki Kigali ivuye muri we muri West ivuye mu burengerazuba mwe murayibona amajyepfo barundi babwiye bati twebwe turi tayari twiteguye Kagame nkeka ko na RDF we na Mubaraka nabo mu minsi mike tuzabona bari kuri BBC cyangwa n'abatubwira ko biteguye abarundi biteguye fesinga ubukubaganyi bwa Paul Kagame abarundi biteguye babitangaje ko biteguye kwivuna umwanzi igihe Kagame na RDF bakora mistake nk'iyo bakoze mu mezi ashize bazahita bambuka direction y'i Kigali bikora kuba igihe icyo aricyo cyose maze iminsi mbabwira ngo ntabwo tubizi bishobora kuba mu munsi cy'umweru bishobora kuba mu mezi abiri bishobora kuba ryari sinzi Imana ivugiye muri kariya gatsiko hakagira ibihinduka ariko icyo mbamenyesha cyo ni uko intambara yo irahari igiye igomba kuzahuza Kagame na RDF aho azaba ahanganye n'ingabo z'Abarundi ingabo za Congo ndetse na SADC yose Paul Kagame birimo biramutungurana cyane faci yabisubiyemo ko atazigera anegosia na Paul Kagame rwose byo ntaho biri ahubwo yavuze ko ibyo agiye kuzakora byemewe muri chat ya UN ya Security Council bemera ko igihugu cyatewe kigomba gukingira no kurinda abenegihugu pe importe ikiguzi bisaba ndetse niyari intambara isaba ku bihugu birwana ibyo byose Congo yamaze kubahiriza byose bimaze kugera kuri poe noneho gisigaye berekanye ko ikibazo ari Kagame na RDF yiwe bavuye mu karere ibindi byose byakemuka ni mu rwego turimo kugumya kureba ko i Kigali bamaze iminsi bashaka kuvuga ibyo makikirano bamaze iminsi bashaka kugira ngo barebe ko bafata za saki hariya noneho bakupe Bukavu barebe ko bashyiraho pressure kuri faci yabaye kwemera imishyikirano ibyo byaje kubabaho umunsi w'ejo hashize ubwo bazindutse bagiye gutera ahantu bita Kimoka ni hafi ya za sake ariko icyo batamenye nuko bari bazi ngo batunguranye bateye Kimoka fideseyo ihita izamura ikintu bita sukoi 25 ziraza
tsemba tsemba abo bana bari bageze kimoka ariko none of se iti nata ako kanya ubwo bame bakubita bacucuma ba kimoka kuzindi axe karuba mushaki na muremure Sadaka nayo na Fidese batangije ibitero byo gupironaje ikomeye cyane ku buryo aba basirikare ba DF 23 bari bari karuba mushaki na muremure ntabwo bashobora kuza gusova abangaba bari ikimoka barakubiswe ku mpande zose barakubiswe ku mpande zose imbunda zaracuranze zitamenyerewe Sadaka ifite ibibunda birimo gukubita ibintu bikashwanyagurika ubwo Fidese nayo nuko za Skoli nazo zari mu kazi kazo ahangaha kimoka umunsi w'ejo hashize ku wa kabiri igitondo cyatangiye nabi ubwo Paul Kagame na RDF bari baje bagiye ngo batungure kimoka ubundi bugarize sake ubundi bare ko bayifata ntabwo basanze aribo bari biteguye nimubwira ngo umugabo afite mu kirere baba barimo biyoruganiza babareba rimwe na rimwe na telecommunication barimo gukora baba babareba kuko n'ikimenyimenyi kugura kw'amakuru bari bayafite nuko bakimara kugera kimoka basanze babategereje na score ziza gutangira gukora akazi ndetse karuba mushaki na muremure aho hose naho bombardment ziratangira ku buryo mukotanyi RDF 23 bakubiswe bagacanganyikirwa kubera ko umuriro wari hose iyo nituvuga ngo umuriro wari umuriro wa wundi twita ngo ni umuriro iyo numva bari abagabo ba Kigali ariya maradiyo Baskov abandi bose numva n'abamagashi ibyo babirwa bavuga ngo bayishe abarundi bagize gute umuriro wari uri hariya kimoka karuba mushaki na muremure hariya ejo hashize kuwa kabiri abo bose bafana bashobora kuba nta bavandimwe bafitemo kandi ufite mu muvandimwe urimo ya DF worejwe hariya ntabwo nkeka ko wafana muri ya buryo kubera yuko barakubititse bihagije sinzi niba uyu munsi wenda uko byiriwe nabyo turimo kubikurikirana ariko ikigaragara cyo ni uko iyi ntambara yarangije gufata indi shepu kandi byose birimo biragenda biza bigaragaza neza ko RDF M23 barimo barapfusha cyane barimo baragira perte ikomeye cyane abana b'abanyarwanda barimo barapfira ubusa amasini ya officers arimo aragenda kwa ku rugamba ubu noneho ntibinakivugwa nubwo baza barahinduye amazina n'iki byose ariko bakirengagiza yuko abo baba bayoboye baba baganira natwe cyangwa bagira gute ibyo byose barabyirengagiza ko intambara ziba zikomeye cyane rero ayo mpamvu burimo turabwira ngo intambara muri Kivu bose Sadaka irimo gusinkroniza na FARDC abarundi nabo mu majyepfo bati twarangije kwesitara ibisabwa byose Kagame hande yavuze ngo azatanga isomo ngo azakurikosora namubwira iki n'abamubaraka abarundi babwiye ko barangije kwipanga ubwo turabiba ikizakurikiraho ariko ikigaragara ni uko Kagame ntazaba umunyabwoba ngo azahunge azaba umugabo abe kamanda in chief kubiyamo kumutegurira byo hiriya Masisi mubona nuko kuyahora ngo ariko ya samufunze goma akaba areba ko wenda havamo imishyikirano byose birimo biramupfana arimo aragerageza agakubitwa akagerageza agakubitwa ariko mu munsi w'ejo kuwa kabiri yarakubiswe bitagira igipimo ku buryo ari umuntu ukunda abasirikare sinzi niba iki cyumwe barakirangiza bakirwana muri biriya bice ko perte bagize keretse umuntu utagira umutima ko Kagame turabizi ko we abashaka insinzi ku kiguzi icyo ari cyo cyose akaba ariyo mpamvu tuvuga ngo abanyarwanda nabo babona akazi ibintu birakomeye intambara zirakomeye kandi tubabwira ngo tuzi umunsi tuzi n'isaha tuzi icyumweru tuzi n'ukwezi ariko harabura akantu gatoya umuntu bita Paul Kagame agakora mistake ubundi iyi ntambara yatangije ikamusanga i Kigali ariko mutekereza iki banyarwanda iyo mubona ibihugu bitatu bitangaza intambara kuri Paul Kagame UN ntigira icyo ivuga za seti kanzo zigacecika za komite y'Europeans zigacecika byahugu bikomeye byose bigacecika utekereza iki ntabwo mwumva ko Paul Kagame byiwe biri mu iherezo banyarwanda akomeze akore neza ntambara abana ba rubanda buri munsi niyo mpamvu mbabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza
ukagira n'ibyago kugira igihugu gifite abajenerali 50 na bangahe abanyabwoba bakabade tukagira abakoloneli b'amajoro n'abakapiteni bari aho ngaho batitizwa n'umuntu bita Paul Kagame ejo uzagenda bagasigaye babazwa ibyo bakoresheje dufite abadepite dufite abasenateri ariho bacecetse abo bose nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza kandi birimo birazabirira banyarwanda nyarwanda rero nk'uko bisanzwe ibiganiro bya radiyo y'ubumwe na kadashira tugaruka tubabwira uko ibintu bihagaze kugira ngo dukomeze dukonfaminge uko ibintu biba bimeze kugira ngo atazagira umunyarwanda n'umwe uzatungurwa kuko agatsiko kagumye kubabeshya ko ibintu karimo kubikontorora ibiki byose ariko mu by'ukuri byakarenze mu gatsiko bafite ubwoba ntibazaho guhisha intwaro bamwe bari kugenda kuzihisha ahantu hatandukanye barimo baragenda bazihisha mu masengero mu hantu baba bizeye haba mu mashuri ndetse hari byinshi cyane tutazavuga kubera ko wenda aho babihisha ndabitwarayo n'abantu ntabwo ibyo ari byose ari amagini bakoresha ajya kubihisha ibyo tukaba bigaragaza ko intambara imaze kubarenga nababwiye umuntu bita Paul Kagame yakamanitse agati yicaye none kukamanura birimo biramusaba guhaguruka ibi byose akaba ariyo mpamvu tubabwira ngo iyo baza gukurikiza inama twabagiriye Manda Francois ntacyo tutakoze twaragerageje n'abandi bose baragerageje ariko bo bahisemo ngo ni abafeze Erdogan none intambara amazi amaze kubarengana inkombe ibi birakomeye iyo aho intambara igeze nta kontrole bayifiteho kandi ukabona ko mu by'ukuri bari muri rya korosi aho ikimodoka gitwawe na Paul Kagame aricyo cya RDF FPR kiri kuri buranga cyacitse fure abakirimo bose nta mahitamo bafite ariko hari narenga ab'inkwakuzi bagasimbutse hakiri kare tugumya tubibwira abantu ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya n'umunyagitugu kubera ko nyuma y'ibi byose yazaba urubanza bakagira ngo ni imikino banyarwanda nyarwandakazi reka tuhagarikire hano nk'uko bisanzwe mwari kumwe nanjye Francois mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe naho utaha turabakunda kandi mujye mwibuka gukora subscribe ndetse mukore like and share kandi mujye mwibuka no kugira komantere musiga kugira ngo turusheho kubategura ibiganiro byiza nk'uko musanzwe mubizi ko radiyo y'ubumwe ari mudatenguha cyane cyane kubijyanye na n'umutekano muri geopolitike kandi uko twagiye tubibategurira mukaba mubona ko niko birimo kugenda bisohora ibi byose twababwiraga ngo ukuri kuzaba ari ukuri kandi ikinyoma kizarinda kirangira kikiri ikinyoma ngaha nibyo nyakunda kubwira kuvuga kote ya nyakugendera Nkurunziza bavuze ati ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nk'imbwa izina ryawe ntihazagire ikintu cyiza baryibukiraho kandi bajya bavuga ngo aho kuba imbwa igihe cyose waba intare umunsi umwe bakabwira abajenerali bagizwe ibikangwe na Kagame abakoloneli b'amajoro abakapiteni bagizwe ibikangwe n'umuntu umwe Paul Kagame kandi birengagiza ko nyuma y'ibi byose azaba urubanza ushobora kuzaba atakiriho cyangwa yaciyeho bariya bazasigara babazwa ibyo yabakoresheje murakoze Thank you.